Umunyamerika Ashton Hall wamamaye cyane ku mbuga nkoranyambaga ari kumwe na Indian Ashton, umusore wo mu Buhinde wagerageje kumwigana, hamwe na Enoch Wizeye uyazwi nka Kagarara cyangwa Ashton Small, bategerejwe i Kigali muri uyu mugoroba. Itsinda ry'aba basore uko ari batatu riragera i Kigali muri iri joro rivuye mu gihugu cya Benin. Aba basore bagiye kugera i Kigali nyuma yo kuzenguruka mu bihugu bitandukanye birimo Ghana ariho bahereye, Nigeria, Cameroon ndetse na Benin. Ubwo bari muri Benin, Ashton Hall yasabye Ashton Small kugira ubutumwa agenera abanyarwanda mu rurimi rw'ikinyarwanda, maze nawe ntiyatindiganya asaba abanyarwanda kuzakirana urugwiro abashyitsi nk'uko bagiye bakirwa ahandi, kuko noneho bazaba batahanye n'umwana wabo Kagarara Ashton Small. Yavuze ati turashimira abantu bo muri Benin batwakiriye neza, ndagira ngo no mu Rwanda nituzi ibintu bizagende neza nk'uko ahandi byagenze, twe turiteguye ahubwo mwe muriteguye. Tariki ya 16 nibwo bwa mbere Kagarara yashyize hanze amashusho asaba Ashton Hall kuzaza mu Rwanda, bakaba bahangana agamije kwerekana ko umuntu afite ubumuga bitavuze ko adashoboye. Nyuma y'iyo tariki ya 16 Kamena uyu mwaka yagiye akora andi mashusho atandukanye yigana ibikorwa bya Ashton Hall biri mu buzima bwe, guhera mu gitondo akibyuka, ibyo akora byose, imyitozo ngororamubiri n'ibindi bitandukanye. Kagarara ariko abikora mu buryo bugamije guteza imbere ubukerarugendo mu Rwanda, kuko nk'amashusho yashyize hanze ku itariki ya 20 yayakoreye mu Bigogwe, ahazwi nko kwibere rya Bigogwe. Tariki ya 28 ukwezi kwa gatandatu nibwo Ashton Hall yatangiye urugendo rwo kuzenguruka ibihugu bya Afurika, ahura n'abafana be, aruhera mu gihugu cya Ghana. Ni naho yahuriye bwa mbere na Kagarara Ashton Small, nawe wari umaze kubikimenya bose ku mbuga nkoranyambaga nyuma yo gusubiramo amashusho y'ibyo Ashton Hall agenda akora. Kagarara wiswe Ashton Small yeretswe urukundo na Ashton Hall ku buryo bwamutunguye. Yahise amusaba kugira ngo bakore pompage cyangwa se push up, Kagarara itajya hasi. Ashton Hall yageze kuri pompage ya 70 arekeraho, Kagarara warakomeza. Bombi baje guhita bibwirana, ahita amubwira ko yifuza kujyana nawe mu Rwanda. Kuri iyi nshuro Ashton Hall, Ashton Small, Ashton Indian bagiye kuza mu Rwanda. Bazengurutse mu gihugu cya Ghana, bahura n'abafana babo, baratembera ahantu hatandukanye, aho bahavuye berekeza muri Cameroon. Muri Cameroon bakiriwe neza, ariko Kagarara ntabwo asiba n'ubundi kwerekana ubuhangange afite muri push up. Mu gihugu cya Cameroon nyuma yo kwakirwa neza, baje kugana mu gihugu cya Nigeria, biba karusho kubera ko bagiye muri private jet. Kagarara wari yigiyemo ku nshuro ya mbere yaravuze ati ni ibintu byantunguye kuko nabonye ibintu bitari bisanzwe. Muri uru rugendo rwabo muri Nigeria bahuye n'ibyamamare bitandukanye, barimo nka Don Jay-Z, uyu ni umuhanzi akaba n'umanager ufite inzu itunganya imiziki y'abahanzi bakomeye muri Nigeria, Marvin Records. Bakora imyitozo ngororamubiri itandukanye, bakina umukino w'iteramakofe, bakina tennis, bakina n'indi itandukanye, ndetse ibi bana bikoraga bari kumwe n'abandi bastari bakora imyitozo ngororamubiri muri ibi bihugu. Bakiri muri Nigeria nibwo baje guhura na Ashton Indian, umusore wo mu Buhinde waje kubiyungaho kugira ngo bakomezanye urugendo. Bahagiranye ibihe byiza, aho Kagarara uzwi nka Ashton Small yanabaririmbiye akanabereka ko afite impano y'ubuhanzi. Ibi byatumye bamukunda cyane, ndetse bamubwira yuko yazajya muri studio agakora indirimbo. Bakiri muri Benin niho Ashton Hall yaje kubwira Ashton Small yuko yifuza ko bazana mu Rwanda. Mu rurimi rw'ikinyarwanda Ashton Small cyangwa se Kagarara yaje guhita avuga ati ndasaba abanyarwanda kugira ngo uko batwakira ahantu twagiye tunyura, by'umwihariko muri Benin, namwe muzaze muri benshi mutwakire, mumwereke urugwiro, mumwereke yuko tumukunda cyane. Kuri aka kanya bari mu nzira berekeza mu Rwanda, aho baza kuhagera mu masaha y'ijoro ashyira kuri wa gatanu. Ntabwo ari ibyo gusa, undi witwa Fisi Nyamunini, uyu nawe ni umukinnyi wa filime w'u Rwanda uzwi kuba ari munini cyane, yaje gutangira imyitozo wagaragaza ko ari Ashton Big, nawe akaba yifuza guhura na Ashton Hall. Ibi ni bimwe biri buze kurangura urugendo rw'aba Ashton bane mu Rwanda. Ashton Hall, umunyamerika nyirizina,
Ashton Indian umusore uturuka mu Buhinde, Ashton Small ufite ubumuga bw'ubugufi ariwe Kagarara, ndetse n'uyu nguyu wiyise Ashton Big. Biraza kugenda gute? Mu byo Ashton Hall yasabye harimo kuba azasura ingagi. Yagaragaje ko afite urukundo rw'ingagi cyane ndetse yifuza kuba yajyayo, ndetse ngo nibinashoboka azazamuka mu birunga. Ntabwo ari byo gusa, Kagarara yanavuze yuko yifuza kumujyana mu Bigogwe, akareba ibere rya Bigogwe, akareba inka, agakama n'ibindi bitandukanye. Ese abanyakigali muriteguye kwakira Ashton Hall, umunyabigwi mu myitozo ngororamubiri, umusore bigaragara yuko yirukanka ndetse akaba yasiga n'imodoka, akunda kwirukanka akaba yasiga n'indege cyangwa se agakurura indege, n'imyitozo ngororamubiri itagishoborwa na bose, ariko Ashton Hall wagaragaza yuko ayishoboye. Ashton Small umunyarwanda ufite ubumuga bw'ubugufi ariko butamuheranye, dore ko akunda kuvuga ngo disability is not inability. Bivuze ngo kuba ufite ubumuga ntabwo bigaragaza ko udashoboye, hari byinshi washobora. Yaravuze ati ntabwo bikwiye kugaragaza yuko umuntu ufite ubumuga adashoboye, ahubwo buri wese abe yakwitinyuka abashe gukora ibyo yagakwiriye gukora. Ni umusore w'imyaka 25 wasoje amashuri yisumbuye, ubu yiga muri kaminuza mu mwaka wa 2 wa kaminuza. Akora ibijyanye no gusetsa abantu, akina filime ndetse n'ibindi bitandukanye. Kagarara uku guhura na Ashton Hall nibyo byamukinguriye amarembo, bituma amenyekana ku isi yose. Mu biganiro bagiranye bivugwa yuko yifuza no kuzamugurira imodoka nibagera mu Rwanda, ngo hari na gahunda yo kuba yamujyana muri Amerika bakajya gutembera nayo, nubwo Kagarara yagaragaje ko bitari byemezwa. Mu rugendo barimo, Ashton Small yagaragaje yuko barara ahantu heza, bakarya amafunguro meza, kandi ngo yitaweho cyane. By'umwihariko urukundo agaragarizwa na Ashton Hall ubwe ndetse na timu baba bari kumwe, aho babategurira ibyo kurya byiza bidatandukanye n'ibyo Ashton Hall we aryaho kuva Ashton Indian yabiyungaho. Bigaragara mu mashusho yuko bagenda bakora ibikorwa nk'ibyo Ashton Hall akora, kuva mu masaha ya mu gitondo bakabyuka bakajya gukora imyitozo itandukanye, nk'aho bagaragara barimo koga, barimo gukina imikino y'iteramakofe. Barangiza ibyo byose bakagenda bakicara bakabazanira amafunguro. Ni ibintu Ashton Small agaragaza ko rwabaye urugendo rwiza kandi kuri watazibagirwa mu buzima. Mbere yuko bagera i Kigali, Kagarara yaratiye ubwiza bw'u Rwanda. Ashton Hall ndetse na Ashton Indian ababwira ko u Rwanda ari igihugu gifite isuku ihambaye, gifite inzu zigenda zizamuka umunsi ku munsi, gifite abantu bakira neza babagana, nabo ngo biteguye kubakira neza. Abanyarwanda nk'uko Kagarara yabibabwiye, ese muriteguye? Agiye kuhagera mu masaha makeya, arifuza yuko mwamwakirana urugwiro, mukereka urukundo Ashton Hall umunyamerika ukunda kugaragara mu myitozo ngororamubiri. Kora subscribe kuri Rwanda Live.